turonge turashuje mwebwe mwese abadukurikira amahoro n'imigisha biva kuri Yesu Kristo reka tubabwire ngo nibibane namwe abakunzi b'isezerano TV turabakunda turabashimiye mwebwe mwese mudukurikira reka tubabwire ngo amahoro n'imigisha biva kuri Yesu Kristo bibane namwe kandi nanone turagushimiye urangije gukora subscribe turagukunda nawe utari wakora subscribe ukora subscribe hanyuma nurangiza ukande no kunzogera kandi nyuma gukanda kunzogera comment yawe irakeneye kugira ngo duhe ibitekerezo utugire inama ndetse niba na ngombwa ukaba ufite n'ubuhamya cyangwa se ibindi wasangiza inshuti z'umusaraba uduhamagara kuri nimero iri hasi aho ngaho reka rero twagize amahirwe yo kubana n'umukozi w'Imana uyu mukozi w'Imana turagira ngo tumusabe atwibwire anadusuhuze iyi ni isezerano TV wabwira abantu badukurikiye turabasuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwebwe mukurikiranye isezerano TV njyewe ubasuza nitwa Prophète Bimenyimana Théogène nejejwe no kubana namwe muri uyu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana ndetse no kubabwira aho Yesu yadukuye kandi yadukuye kure turushe turemerewe nkomoka mu karere ka Ngoma intara y'Iburasirazuba karere ka Ngoma murenge wa Rurenge aho niho nkomoka naje kwisanga mu mujyi wa Kigali Yesu anzanye mu nzandushe ndemerewe ariko ngezemo mpura na Yesu angirira neza none uyu munsi wa none twishimiye kubabwira imbaraga n'imirimo Yesu akora kugira ngo nawe uteze amatwi isezerano TV usubiremo ibyiringiro ndetse usubiremo n'imbaraga wowe wari ucitse intege wari wihebye ko Imana yakuretse cyangwa se itakuzi uyu munsi wa none utege amatwi ijambo ry'Imana ndetse wumve n'ibyo Imana yadukoreye bigutere kongera gusubira mu murongo ndetse usubirane n'ibyiringiro nishimiye kuvugira ku isezerano TV kubw'umugisha w'Imana Imana iduhaye turakwishimiye nawe iri zina ndumva atari bwo bwa mbere ndyumvishe Théogène uyu Théogène ni umukozi w'Imana mu buryo uko namwumvishe numvishe ari umukozi w'Imana ufite ibibitsanyo ufite umwuka wera ariko turagira ngo tumusabe uri umusore uri umugabo uri iki hanyuma nzwi ku izina cyane rya Papa King mfite umudamu n'abana babiri umuhungu n'umukobwa Yesu yatugiriye neza cyane cyane Papa King ni ryo banziho muri uyu mujyi wa Kigali aho wagera hose ukavuga Papa King bamenya cyane cyane mu gace k'Inyamirambo niho dukunze gukorera umurimo cyane niho bakunze kumenya cyane Théogène Papa King Imana ngo yagukoreye ibintu bikomeye Imana yakuvanye kure turagira ngo utunyuriremo utubwire ahantu Imana yagukuye utubwire ese muri ino minsi uri muntu ki ese uri kubona hari ibintu Imana iri mu kugufasha uri kubona hari itandukaniro rya mbere n'uyu munsi tunyure muri make uduha ubuhamya bwawe nitukugiraho umugisha unadusangize ku ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu ubuhamya reka mereho ubuzima nkinjira mu mujyi wa Kigali biratuma murushaho kugenda mwumva aho Yesu yadukuye ninjiye mu mujyi wa Kigali muri 2009 ninjiramo nari maze gutsindwaho ku kizami cya leta ndangije mu wa gatandatu ariko nza gutsindwa bankatiraho akarongo bafata umukobwa wari inyuma yanjye twanganyaga amanota bafata baba ari wo batwara nza kuba barandivumbura cyane ndavuga ngo ishuri ndariretse mpeka igikapu mbwira undi mwana w'umuhungu ati twerekeze mu mujyi wa Kigali twajemo tuje gukoramo akazi ko mu rugo muri uyu mujyi wa Kigali tugeramo bigoye tutabona aho kurambika umusaya icyakoza kubw'amahirwe tuza guhuriramo n'abavandimwe bawubagamo banjye baratwakira turabana tubanagahe gato ariko ubuzima bwandanze ngeze mu mujyi wa Kigali naranzwe n'ibice bibiri by'ubuzima ubuzima bwa mbere bwandanze ni ubuzima bwo gukora akazi ko mu rugo nagiye nkorera akazi ko mu rugo abantu bansuzugura nta byiringiro by'imibereho nari mfite kuko nakoraga akazi ko mu rugo ndabyibuka nakoze akazi ko mu rugo Kimironko nanagemurira abana ibyo kurya kuri Kigali Parents School noza imodoka naryamaga
nijoro cyane umutwe washyushye nange ndi mwubwo buzima nta kizere cy'ubuzima nari mfite naranzwe no gukora no muri Nyamirambo nakozemo akazi ko mu rugo munsi ya Green Corner umucecuru nakoreye nkorera akazi ko mu rugo naho ubwo n'ubuhamya bwa mbere bw'uburyo nagiye nsuzugurwa cirwa mu maso noza ibyombo hamwe naho nakoropaga ugasanga mu mabuja araje yikujemo inkweto atangiye kumbwira ati se ubona wuzuye mu mutwe ubona uba wakesheje iyi nzu ibyo ni ibintu byagiye bimbabaza hamwe babi yabimbwiraga ubuzima bwa buri munsi ukatashye akambwa ngo se ubona wuzuye mu mutwe yakinje inzu nta kuntu nabaga nakorobise ngo bigende neza ahubwo akaza agasanga inzu ikeye akanyiyenza ambwira ngo ntabwo nuzuye mu mutwe byatumye numaho umuhungu ari inshuti yanjye twari twaramenyaniye mu mujyi wa Kigali mutumaho ndamwicaza ndamubaze se ndagira ngo unsobanurire ubundi umuntu wuzuye amerate umuntu wuzuye amerate ku mabuja ahora ambwira igihe atashye ngo ntabwo nuzuye umuntu wuzuye amerate nasobanukiye ko byari ubuzima narindimo kwari ukuca muri urwo ruganda ariko niringa Imana iza nza gusanga inkuye muri ako kazi ko mu rugo inkuye mu kazi ko mu rugo yanyinjije mu yindi tape ya kabiri y'ubuzima ariko nabwo butari bwiza bwari bunangoye bwari ubuzima bwo kuzunguza muri uyu mujyi wa Kigali nzunguza ibiraha mu ndobo abantu baza amasambusa y'ibirayi niyo nazunguzaga muri Nyamirambo nagiye ncamo nzunguzamo ibyo birani rukankana n'abanyerondo bakabifata bakanabimena kuko twazunguzaga mu gihe kitari cyemewe bari baraciye akajagari mu mujyi wa Kigali ko kuzunguza hanyuma cyari igihe kigoye kuko twazunguzaga imvurigwa tukazunguza izuba ritwakaho ntitugire n'icyo tubona kuko ubuzima bwari butugoye cyane muri uko kuzunguza mu muhanda Imana rero nza kuyiringira ndabyibuka igihe kimwe nigeze kugenda imvura yanyagiye nambaye ibibodaboda na nikabutura ya poshi y'umweru fite indobo yuzuye isambusa 200 mpagurutse mu rugo nza kugera nakoze nk'urugendo rw'ikirometero nta nijana ndacuruza nza kwegama ahantu ku nzu ndavuga ngo mana nunkura mw'ubu buzima bwo kuzunguza ukanshira mu buzima bwiza ibyo nabivuze ntaranamenya gusenga no kwegerana n'Imana cyane nkuko narimbi abandi basengaga ndetse nkuko abandi bari basabana n'Imana ibyo nari ntarabimenya ariko menya neza ko ahari hari Imana ishobora kunkura mw'ubwo buzima nkivuga ngutyo Imana yarabyumvise nuko umunsi umwe naje kwisanga itangiye kunkura muri ubwo buzima bwo mu muhanda numva ijwi rimpamagara kujya kuyikorera narose inzozi mbona umuriro mwinshi umanuka uva mu ijuru urimo ugenda utwika abantu ngenda niruka nkuhunga abo twari kumwe bari abantu benshi ntabwo nabashaga kumenya abo bantu twari kumwe kuko bari benshi ariko nabonaga ugenda utwika abantu biruka bahuhunga ariko nge ndabasiga cyane none imbere aho twahungiraga hari igicu kinini cyane twagendaga duhunga dusanga icyo gicu twagendaga duhunga dusanga numva ijwi rivuga ngo ugere hano kuyu murongo uri hafi y'iki gicu arabanesheje nihuse cyane narirukanse ndabasiga mbatanga muri wa murongo ariko harundi twari duhanganya ashaka kuntanga ndasimbuka ndamusiga mutanga muri wa murongo numva ijwi rivugira muri icyo gicu rimbwira ngo uranesheje ntabwo ugitwitswe n'umuriro mbona numva amababa anshingutse mu mbavu yikuba ari amababa manini cyane ndetse urubavu rw'iburyo n'ubw'ubumoso mbona nambaye ikote ry'umukara mbona ikiganza kiva muri icyo gicu kimpereje bibiliya noneho ijwi rirambwa ngo ugende ubwire abantu ko hasigaye igihe gito isi karangira shiguka narindi muri izo nzozi ho gato kandi wibuke narindi muri bwa buzima bwo kuzunguza ibiraha cyangwa se amasambusa
hanyuma muri ubwo buzima nari ndimo nza gusobanuza abantu basenga ndababaza ko narose ibi mbisobanuza umukuru wanjye aranyihorera nza gusobanuza sobanuza umuntu witwa Theo aransobanurira ndetse nabandi bagenda bambwira ko Imana irimo impamagarira kuyikorera nta kindi rero yumvishe ryajwi ry'umubabaro ndi mu buzima bubi inyemerera ko nzayikorera impamagara mw'ubwo buryo nubwo atari bwo nahise ngenda ngo ninjire mu muhamagaro hari yindi procedure ndende byaciyemo nayo nababwiraho gatoya y'uburyo navuye mw'ubwo buzima shaka umugore abariho naherewe umuhamagaro maze gushaka umugore niho naherewe umuhamagaro umugore wanjye bamuroze igufika mu gatuza iryo gufika ryari mu gatuza yararimaranyemo igihe kingana n'amezi ane atarya tanywa ameze nabi yenda gupfa nirukanse mu bapfumu ariko nirukamo fite ijwi ryari ryarampamagaye ariko ntambaraga n'ibyiringiro nari ntaratangira kwiringira iryo jwi kubera ko ryari ryarampamaga ariko ntararyemerera ngo mbe nakorana naryo nkajya njya mu bapfumu ndabyibuka yaramerewe nabi yararozwe n'umugore wari umuturanyi wanjye ahantu nahoze ntuye mba mu kazu k'ibyondo kakumba na salo meze nabi arogwa n'umugore wari umuturanyi wanjye ntabwo muvuze izina ariko ndamuzi kuko naramumenye amaze kumuroga muroga ibyo gufuka mu gatuza ryahoraga ripompa rishaka guturitsa umutima tuvuzamo bapfumu dufranga twose nari mfite tunshiraho ndabyibuka umupfumu wa nyuma nagiyeho aba mu ntara y'Iburasirazuba muri Kayonza nagiye wamuhaga inote ya 500 yayireberamo ngutya akahita kubwira ibikugenza byose n'ibyo bakoreye uwo mugore akakubwira uko bimeze ninjiyemo ibintu byose yakoreshaga by'abadayimoni byamubwira guko bimeze biraceceka ahambwa ngo soka hano ubwami ukorera ntabwo buhwanye n'ubu bwami bwacu urumva mu yandi magambo ryajwi ryampamagaye ryari ryaramaze kungirira icyizere nubwo nge nari ntaratangira kwizera Imana aho rero niho Yesu yaje kumfatira nizera Imana umugore wanjye mvuye aho ngaho batwirukanye ntacyo batumariye ndagenda mu rugo bambwi ijambo rimwe barambwira ngo urahitamo ikintu kimwe kumutwara ku mupfumu akazagwayo cyangwa se kumuzana ukamujyana akazagwa mu nzu y'Imana nge kuko babonaga merewe nabi icyo gihe bamuroza afite ibiro nka 85 yarasigaye apima 35 uruhu waruzinga warufata ukaruzinga yaramerewe nabi cyane hanyuma ndamureba ndamwitegereza nanjye nabonaga nta byiringiro byo kubaho kwe mfite ndavuga ngo nanapfa zigire mu ijuru sinzongera kujya mu bapfumu fata icyemezo nagifashe ku itariki 6 z'ukwezi kwa mbere mwaka wa 2014 nibwo nafashe icyo cyemezo cyo kuvuga ngo sinzajya mu bapfumu mfashe icyo cyemezo yuko nihanye naho yapfa akazigira mu ijuru nibwo yamerewe nabi cyane ryagufuka arushaho gutaka kuko aramaze icyo gihe kingana n'amezi ane riri mu gatuza ke atarya tanywa atanavuga noneho arataka cyane aza gushiramo umwuka uwo mugoroba 12:45 ndabizibuka narebye ku isaha shizemo umwuka turi mu rugo aho mvuka Iburasirazuba nk'uko nabibabwiye niho nari naramujyanye aza gushira mu mwuka shizemo umwuka ndirukanga ndeba abaturanyi ndababwira ati wa muntu wanjye ndabona cecetse kuko ajya gushira mu mwuka yambwiye ijambo rikomeye kandi yaramaze amezi ane atavuga yaregutse arambwira ati data arapfuye ntacyo namurushaga na mama aragiye ntacyo namurushaga kuko madamu wanjye ni impfuzi arambwira ngo sawa bayi nanjye ndagiye kandi ngabaranda babona baje kuntwara ahita ashyira hasi umutwe umwuka ushiramo kandi arugwa icyo gihe yari atwite inda y'umwana w'imfura mfite witwa King ariwe banyitirira ni nayo mpamvu namwise niyo yahabaye King kuko icyo gihe iyo ndabari barayumishirije muri we arangije anapfana nayo
muri muri ayo masaha amaze gupfa ndirukanga ndeba umuturanyi ndamubwira ngo mwaza mukandebera ko wa muntu wanje acecetse kuko bari baramenyereye uko yarameze baraza baje kureba umumama umwe aramwegera aratubwira ngo byarangiye biturabimenyereye no mu bitaro bajya batugwaho tubafite mu yandi magambo telefone batangira guhamagarana yuko umudamu wanje yamaze gushiramo umwuka kandi nanjye nabonaga ko yari yapfuye ahubwo batangira kumurambura neza kuri matera numva bahamagaye umunyabuzima araza nawe arahagera aravuga ati umuntu yarangiye nta kindi rero nakoze nashize amavi hasi imbere ya wa murambo w'umudamu wanjye ndasenga mbwira Imana ndabivuga ngo Mana wasuye Lazaro amaze iminsi ne mumva uyu atararenza igihe kingana n'isaha ebyiri apfuye ntabwo wananirwa kumusubiza mu buzima nta kindi Imana yakoze nabonye ijuru ryongera gukinguka kumwe nabibonye ari mu biroto noneho mbibona rikingutse mwiyerekwa ndimo sengera umudamu wanjye numva imbaraga iranteruye inshyira mu nguni nka hariya numva amajwi y'indimi zirenga igihumbi ntazi atari ikinyarwanda atari n'icyongereza cy'igifaransa nk'uko nabyumvaga ahubwo numvaga ari amajwi y'izindi ndimi ntumva ndetse ntanazi numva nyuma y'ayo majwi ari guhorera muri icyo gicu cyamaze kuza imbere yanjye nta abo bantu n'uwo mudamu wanjye ntabo nari nkibona mu yandi magambo Imana yari yanyinjije mu yindi si y'umwuka numva ijwi ryituje rije rivuga ikinyarwanda rirambwira ngo mwana wanjye tuza humura hari icyo maze gukora ku buzima bw'uyu mwana wawe bw'uyu mudamu wawe ntacyo azaba hari icyo nkoze ku buzima bw'umwana wanjye mugaruye mu buzima ndirukanka ngenda seka ariko ngarutse nagarutse numva abantu barango mu mufate ashobora kuba yagize ihungabana ariko nari nge kuvugana n'Imana niho hantu naherewe mwuka wera ntabwo nawubonye nagiye muri Yorodani ntabwo nawubonye nasenze cyane ahubwo nawubonye ndi gusengera umurambo w'umudamu wanjye mukozeho numva kuka kabuja gashyushye niko Imana yari iminjiriyemo ndagira ngo rero mbabwire ngo na nyuma ya zero Imana irakora na nyuma ya zero Imana irakora mwebwe muteze amatwi Isezerano TV nje kuvuga rero ko na nyuma ya zero Imana ikora kubayemereye ndumva rero ubahamya namba yari ubwo tukaganira ku ijambo ry'Imana mwebwe mudukurikiranye bindi muzakomeza mugenda mumenya amateka kurushaho ko tuzajya tugenda mukurikirana Isezerano TV reka tuganire ijambo ry'Imana tugiye kugana ku ijambo ry'Imana rivuga ngo hari inzira waboneramo ubutabazi hari inzira waboneramo igisubizo cy'ubuzima bwawe iryo ni ryo jambo tugiye kuganiraho mwebwe mukurikiranye Isezerano TV aho muherereye mu bihugu bitandukanye turabizi muri inshuti z'ijambo ry'Imana muri inshuti z'umusaraba mukunda umwami Yesu kandi ibiganiro by'Isezerano TV ritambutsa turabizi murabikurikirana kandi dufite ubuhamya bwa benshi ko bagiye babohorwa nabyo na niri jambo rero tugiye kuganira wo teze amatwi Isezerano TV nuwicare mu mwanya mwiza kuri cyanira ijambo kandi ndabizi neza rirakugirira umumaro riragufasha nje ngewe kukurangira inzira waboneramo ubutabazi cyangwa se igisubizo cyo kibibazo wibazaga kuko nanjye nari narirutse mu nzira nyinshi ngenda hirya no hino sinagira igisubizo mbona kibibazo nari mfite nkiri mu buzima bw'inzira zitanye ariko ngarutse mu nzira ngiye kukurangira niyo nzira naboneye mu butabazi ubu madamu ni muzima dufitanye abana babiri icyo bo bari bacukuye Imana yaragisibye kuko nagarutse ikanyereka inzira y'ubutabazi iyo nzira reka tuyumve muri Yohana igice cyaho
cya 14 n'umurongo waho wa gatandatu twumve ukuntu ijambo ry'Imana rivuze biravuze ngo Yesu aramubwira ati ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye karindwi iyaba mwaramumenye na data ihere none muramuzi kandi mwaramurebye amen reka turisubiremo gatandatu 14 Yohana gatandatu Yesu aramubwira ati ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye iyaba mwaramenye muba mwaramenye na data uhere none muramuzi kandi mwaramurebye amen reka twihuse dusubira inyuma n'ubundi turi mu gitabo cya Yohana 11 umurongo waho wa 25 biravuze ngo ninge kuzuka Yesu aramubwira ati ninge kuzuka n'ubugingo unyizera naho yarapfuye azabaho kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose mbese wizeye ibyo ndasubiramo 25 kugira ngo mubyumve Yesu aramubwira ati ninge kuzuka n'ubugingo unyizera naho yaba yarapfuye azaba kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose mbese wizeye ibyo mwakire neza ijambo ry'Imana amen hanyuma aya magambo twumvise mu gitabo cya Yohana ni amagambo Yohana yanditse mu gice cya 14 avuga ku nkuru z'umugabo bita Yesu ari we databuja dukorera Yesu w'i Nazareti hanyuma Yesu akiri mu isi yagiye ahamagara abantu bitwa abigishwa nk'uko izo nkuru muzizi agenda bahamagara agenda ndetse abasezeranya ababwira ngo nimunkwirikira nzabagirira neza bamwe bare abatuma ababwira ngo mureke kuroba amafi ahubwo munkwirikire abandi agenda bakura mu myanya itandukanye abahamagarira kumukurikira abamukurikiye rero bose bamukurikiriye mu isi y'umubiri kuko bumvaga bavuga ngo ni umwami w'Abayuda bumvaga bavuga ko ari umwami w'Abayuda nabo bamukurikira bizeye ko ari umwami w'Abayuda ariko kumbi Yesu yavugaga ibyo ubwami bw'Imana ariko bo bamukurikira mu isi y'umubiri bazi ko aje gute rakudeti ingoma y'Abaroma yari iriho yari iyobowe na Poso Pilato na Herode aje kuyihirika akima ingoma agatangira kuyobora ubwami bw'Abaroma abo bigishwa bamukurikiye bose bamukurikiye bazi kazabashyira mu myanya ikomeye ariko Yesu Kristo yababwiraga ibyo ubwami bw'Imana abamukurikiye nihuse bibiri irambwira ngo igihe cyo gupfa kwe cyegereje yicaje abigishwa abanza kubabaza ijambo rikomeye arababwira ngo ese abantu bagira ngo ndinde bamwe baramusubiza ngo bamwe baravuga ngo uri Yohana umubatiza bandi baravuga ngo uri umwe mu bahanuzi ba kera bagiye baragaruka none Yesu arababaza ngo nese mwebweho nahamagaye mugira ngo ndinde Petero niwe wamanitse agatoki rangije aramuga ngo Petero vuga Petero arasubiza ngo uri Kristo uwera w'Imana Yesu ahitara aravuga ngo Petero ni ukuri ntabwo ari inyama n'amaraso bikumishuriye ahubwo ni mwuka we ari nawe yamwere isezerano yuko azamwubakaho itorero Yesu atugirire neza none Bibiliya irambwira ngo barakomeza baragenda atangira kubabwiriza yuko agiye gupfatanya kubacira imigani ababwira ngo muzabona umwana w'umuntu agambanirwa atangwe mu maboko y'abagambanyi amanikwe ku giti ku musaraba ku munsi wa gatatu azazuka atangira kubabwira ko agiye gupfa none abari baramukurikire mu isi y'umubiri bamwizere mu isi y'umubiri bazi ko aje kwicara aho Herode yari yicaye yaramuhi azi kazahirika Herode akicara muri uwo mwanya wa Herode bibirambwira ngo imitima yabo irahagarara batangira kwibaza buryo ki agiye atabahaye n'amazu meza batangira kwibaza uburyo agiye atabahaye amazu abasubiza muri Yohana 14:1 arababwira ngo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nange munyizere haleluya mu rugo kwa data hari amazu menshi yaba adahari mba mbibabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho nzaba ariho namwe muza noneho ngo uwitwaga Filipo
ahita amubwira ngo twereke data wa twese utaraducika. Mu yandi magambo, bamukurikiraga bataramumenya, bamukurikiraga ari mu kigare, batangira kumubaza ngo nabereke data wa twese ngo ataragenda. Yesu ahita amusubiza ku murongo wawe wa gatandatu twasomye, amubwira ngo ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa data ntamujyana. Iyaba mwebwe ubwanyu mwaramenye, muba mwaramenye na data, ahubwo ngo uhere none muramuzi kandi mwaramubirebye. Yesu atugirire neza. Imana ishimwe kandi dufashe. Inzira rero nje kukurangira, uteze amatwi Isezerano TV, shuti y'umusaraba, shuti ya Kristo, aho uherereye hose, nagira ngo nkubwire ngo inzira waboneramo ubutabazi nta yindi ni ukuba muri Kristo Yesu, ukabana na Yesu neza, utamubangikanya n'izindi nzira zo kwirwanirira. Tubonye abantu benshi baciye mu nzira zo kwirwanirira, bagiye mu bapfumu, kandi abapfumu babaririye amafaranga nk'uko nanjye bayandiriye, ntibagira icyo bamfasha. Ariko nshuti yanjye, ndakurarika kugaruka kwa Yesu, ndakurarika uyu munsi kongera kwihana, ugahindukira inzira wari waratanye, ugana mu nzira y'igihogere igana mu irimbukiro. Iyo nzira bayigiyemo babaye benshi, barabeshya bakarya, bagasambana bakarya, bakiba bakabaho, bakagambana bakabaho, bakaraguza kugira ngo babone imibereho. Ariko ndakurarika uyu munsi guhindukira no gufata icyemezo cyo kwihana, ukagaruka kuri Kristo Yesu. Nta yindi nzira nk'uko Yesu yabyivugiye. Inzira niwe uzatugeza ku Mana. Ibyo wakizereramo byose utizereye muri Kristo Yesu, nta mugisha uzabona. Ariko nugaruka ukizerera muri Kristo Yesu, uyu munsi wa none ufata icyemezo, ugaruke mu nzira ya Kristo Yesu, amateka yawe azahinduka. Nshuti yange, nuhindukire wa mupapa we, wowe uraruhijwe, wowe ukurikiranye Isezerano TV, wari umaze iminsi wibaza imibereho yawe, wibaza uko bizagenda, ariko uyu munsi niwongere uhanga amaso kuri Yesu, Imana izakugira neza. Wa mubyeyi we, wowe umugabo yataye, wahoraga wibaza uburyo bizagenda, nshuti yange, ibyiringiro si umugabo, ibyiringiro ni Kristo Yesu, kuko ari we mutwe w'umugabo, kandi umutwe w'umugabo ni Kristo yu yategetse, bijya bibasha kwemera. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi niwizera, rongera ubone ubwiza bw'Imana. Hari abantu mumaze iminsi mwarasenze, yego mwarize mugasenga, ari iryo jambo tugiye gusohezaho twasomye, riboneka muri Yohana 11:25. Birambwa ngo mu gihe Yesu yari akiri mu isi, yari afite ahantu nawe yajyaga yita nk'inshuti ze cyane, yanakundaga kujya kurya kuko nawe yari yambaye umubiri, yakenaga ibyo kurya nk'uko nawe ubikenera. Yari afite kwa Marita na Mariya no kwa na Lazaro, ndetse ngaho ngaho bari inshuti ze cyane. Bibiliya irambwira ngo bari Lazaro cyane ari inshuti ya Yesu. Mu gihe kimwe aza kurwara, Yesu yaragiye kubwiriza mu misozi miremire atari bugufi bwa ya nshuti ye. Imana itugirire neza. Imaze kurwara ngo bashiki ba Lazaro, Marita na Mariya, babwira abagaragu bo mu rugo rwabo, baravuga ngo nimugende mushakishe mwigisha ahari hose, yaba ari Yudaya, yaba ari Gaperanawumu, aho mumusanga mumubwire ngo uku ndararwaye, ararembye, amerewe nabi, ngwino uze umukize, ngwino uze umutabare. Ngo baragenda basanga Yesu, baramubona, bamubwira ngo ukundararwaye, ngwino uze kumukiza, ngwino uze umuvure, ngwino uze umugirire neza. Ngo Yesu amubwira ijambo, ababwira ijambo rikomeye, ngo nimugende mumubabwire ngo iyo ndwara arwaye si iyo kumwica, ni iyo guhesha Imana icyubahiro no gutuma izina ry'umwana w'intama w'Imana rikuzwa. Ngo baragaruka barababwira ngo Yesu aravuze ngo iyo ndwara arwaye si iyo kumwica, niyo guhesha Imana icyubahiro. Amen. Bukeye Lazaro arapfa, baramushyingura. Abantu bose bahise, ndetse n'abashiki be bahise bumva ko Yesu abeshya, nk'uko nawe Yesu yavuganye nawe akakubwira, ukagira ukabona ibiza kubwira ntibigenze neza, ukibaza ko yakubeshya. Oya, ntabwo yakubeshye, ahubwo nutega amatwi wumve ukuntu nyuma yazera akora. Hanyuma impamvu Yesu yemeye gusibira, Bibiliya irambwira ngo akivuga ngutyo ngo yasibiye aho yari ari gatatu, ntiyahita agenda, arareka arapfa. Yari aherutse
kugenda azura umwana wa Yayiro ntibayemera yuko yari yapfuye baravuga ngo ibyo nuko burista Yesu ntabwo ashobora kuzura umuntu yapfuye yari aherutse kuzura agakobwa akana k'agahungu kumupfakazi yari yarapfushije umugabo apfusha n'uwo mwana ngo uwo mwana niwe yari asigaranye bari bamushyize mu kiriba bamujyanye kumushyingura ngo Yesu yitambika ikiriba akoraho azura uwo mwana ngibyo byose ngo ntibyaba nezeza baravuga ngo nta muntu ushobora gupfa ngo ndamuzure mu yandi magambo abafarisayo bagendaga baseza Yesu ko atazura umuntu bakanashaka kumutera amabuye yari yaravuye Betaniya ahunze amabuye bari bagiye kumutera kubera ko yari yazuye uwo mwana arahunga arigendera ajya kubwiriza mu misozi hanyuma ngo yumvishe ko inshuti razarirwa avuga ngo n'ubundi ninjya yo nkamukiza ntabwo bari bumenye imbaraga zanjye Yesu aremera arasibira ngasibira gatata aho yarari Lazaro arangije arapfa baramushyingura umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ngo ku munsi wa kane ugeze arababwira ngo noneho muze mwabigishwa banje duhaguruke tugende gukangura inshuti yanjye Lazaro irasinziriye barangije uwo bitaga Toma aramusubiza ngo niba mwigisha asinziriye mureke azakanguka bo bibazaga ko ari ibitotsi bisanzwe ariko nyamara ntabwo byari ibitotsi bisanzwe Yesu yavu angayitaberurira ababwira ko Lazaro atasinze ahubwo yapfuye ngo barangije baramuganga mambere wibuke ibyakubayeho bashatse kugutera amabuye uhavuhunza amabuye none dusubiye bahitamuga ngo reka cyokoza tujyane dupfane nawe ngasohoye mu kirorero cy'i Betaniya hafi kwa Lazaro ngo bahageze ngo bugufi bwa Marita na Maria aho babaga ngo bahageze ngo inkuru ibaye batanzeyo yuko yumwigishaje ngo uwo bitaga Maria araguruka aragendagwa ku birenge bya Yesu amuga ngo mwigisha iya buri hano musaza wacu Lazaro ntaba yarapfuye mu yandi magambo ni nka yarari kumubwira ngo uje kumara iki niki kikuzanye ko twagutumye harwaye niwaza kumukiza none uje ari mumva yaramaze gupfa uje kumara iki Imana itugirire neza kumbi nyuma y'igihe si igihe na mbere y'igihe si igihe ahubwo igihe Yesu yavuze ku buzima bwawe ndagutangarije ngo na nyuma ya zero Yesu arakora ku buzima bwawe uyu munsi nubwo wabonaga ari zero ku buzima bwawe wa mukobwa we wapanze amahirwe arapfa wa musore we wapanze amahirwe arapfa wa mugabo we wapanze amahirwe arapfa wa mubyeyi we wapanze amahirwe arapfa ariko ndajya nkubwire wo kwirikanye isezerano TV na nyuma ya zero Imana irakora ariko ari inzira waboneramo ubutabazi n'ukuba muri Kristo Yesu hanyuma Lazaro nubwo yapfuye umwuka washizemo umwuka wamushizemo akizeye ko Yesu yabagiye kuhagera arinda bamushyingura wiyapfanye ibyiringiro ko Yesu ari mu nzira aje kumukiza nawe nubwo biri kwanga pfana ibyiringiro haleluya pfana ibyiringiro ko Yesu hari icyo aje gukora nubwo amadena kuzengereje nubwo abana bawe bakunane banze kwiga pfana ibyiringiro yuko Yesu aje kubahereza ubwenge ndetse no kubashoboza iyo myuka kayicya ayo marozi babaroze akayakura ku buzima bwabo Imana itufashe ku bwa Kristo Yesu Bibiliya irambwira ngo Yesu ahageze Marita amubaza Maria amubaza iryo jambo rikomeye Yesu umva ijambo yamubwiye yaramubwiye ngo ninge kuzuka n'ubugingo niyo magambo twasomye unyizera naho yaba yarapfuye azabaho kandi umuntu wese ukinyizera ukiri ukinyizera ntazapfa iteka ryo samubaza ikibazo ngo mbese wizeye ibyo arangije aramusubiza ngo nziko azazuka musazanye ku muzuko w'umunsi yimeruka aramubwira ngo gahunda nugira kwizera urabona ubwiza bw'Imana Yesu twihuse yazuye Lazaro kuri uwo munsi yari yagereye uyu munsi wa none nuhindukira ukagaruka mu nzira waboneramo ubutabazi nta yindi nzira mama muri iyi si haba mu bihugu byose bigize isi inzira yose waboneramo ubutabazi ni ukuba muri Kristo Yesu ukabana n'Imana ukijijwe Yesu abagirire neza kandi Imana ibahe umugisha
kandi Imana ibarengere aho muherere yose ucyumvira ijambo upfukame wisubireho wature yuko Yesu ari umwami n'umukiza uhindukire uve mu nzira y'umwijima wacagamo wacaga mu nzira yo wirwaniriye ureke Yesu akurwanirire nta yindi rero nzira naboneyemo ubutabazi atari ukuba muri Kristo Yesu niyo nzira naje kuboneramo igisubizo nuko nahindukiye nkava mu bapfumu nkareka inzira nagenderagamo mbi nyizera Imana ni nayo mpamvu rero mbwiye abakurikiranye Isezerano TV yuko inzira nibayihindukira uyu munsi bari bubone umugisha w'Imana Yesu abaho umugisha aho muherereye hose mugubwe neza niba urwaye wizere gukira ucyumvira ijambo wowe uhindukire wowe uruhijwe n'ibibazo wizere kandi urabona ubwiza bw'Imana wowe watinze gushaka hari ukibaza ko bakuroze byanashoboka ko ibyo utekereza ari byo ariko wizere ko inzira ya Kristo Yesu uyu munsi winjiyemo irimo urushako irimo amafaranga irimo akazi keza irimo amahoro Yesu abagirire neza kandi Imana ibahe umugisha amen tugize amahirwe uratuganirije kandi uganirije ku bantu b'Imana ariko hari abantu bumvisha ukuntu babwirije hari n'abantu bumvishe ijambo ry'Imana hari n'abantu bumvisha ubuhamya bwawe bahita bumva bagize amatsiko baravuga ati hari ijambo rijya riboneka muri Bibiliya rivuga ko hari igihe Yesu yarembarembeje ibiganza ku bantu hari igihe umuntu ahita avuga ati uyu muntu icyama kandembarembyeho ibiganza akankozaho ibiganza uyu muntu kugira ngo akubone birashoboka yuko wamuha adresi z'ukuntu yakubona cyangwa se ukanatangana nimero yawe ya telefone ku buryo umuntu wese wagushaka yakubona ya reka tubahe nomero ya telefone yacu igendanwa mwaduhamagaraho tukabafasha tukabahuza n'Imana tukabasengera mukakira ubutabazi nomero yanjye ni 078 390 276 76 ndayisubiramo 078 390 276 76 dukorera umurimo w'Imana Kigali Nyamirambo waba ubahanze ariko ufite abawe baba mu Rwanda wababwira bakazaza tukabana bakakubwira ibyo bakakubwira ibyo watwumvanye tukubwira bakabibona Imana ibikora live kuko tubonye imirimo n'ibitangaza Imana ibikora ndabizi neza mwebwe mukurikiranye Isezerano TV hariho subwa mbere n'inkuru yindi yacu y'imirimo n'ibitangaza biba igitambuka ndetse hari n'ibindi muza gukomeza mukurikirana by'ibiba byabereye mu materaniro muza gukurikirana Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu wasoza kandi usengera abantu bari badukurikiye byibuze kuko ubabwiye aho Imana yagukuye kuko ubuhamya bwawe wise bunyemeza yuko naho igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka kikagira amababi nk'ay'ibitonumi nk'ayo cyari gifite mbere hari umuntu ahita avuga ati rero byanga bikunze ndi kumva uyu muntu bitewe n'uko Imana yamuvanye hahantu uyu muntu ansengeye byama byagira isura kuko yabaze icyo asengera icyo ni kimwe hari undi nk'uko ijambo ry'Imana wakomeje kurivuga hari abantu barozwe hari abantu bahuye n'ibindi bibazo bijye bitandukanye ariko bakumva bakeneye gusengerwa ndumva wasoza hanyuma basengera Imana iduhane umugisha reka dusenge hanyuma niba wari warataye ibyiringiro kandi kumva inzira y'umusaraba wari uyitakaje uyu munsi ndagira ngo aho uherereye usubiye maya magambo mbere yuko ngusengera vuga ngo mwami Yesu uyu munsi wa none maze kumva ijambo ryawe nonge kwicisha bugufi imbere yawe kugira ngo amaraso Yesu Kristo anyeze nongere kubona agakiza mu mutima wange wongere winjire muri njye ukorere muri njye inzira nari naratannye nongeye kuyigarukamo ngarutse mu nzira y'umusaraba mu nzira yo kwezwa n'amaraso ya Yesu sinzongera kugucumuraho mfashe icyemezo ibi binakoraga ndabiretse mu izina rya Yesu amen reka dusenge mana mu izina rya Yesu umwami w'amahoro kandi Imana yo kwizerwa abakunzi bawe bakunze ijambo ryawe inshuti z'umusaraba
abizeye gucungurwa n'amaraso ya Yesu aho baherereye haba mu Rwanda no mu mahanga bari badukurikiranye ku Isezerano TV turabasengeye. Hari abafite ibibazo bitandukanye batari bafite igisubizo cyabyo. Ndashaka kubwira ijambo ko wazura ibyabo byari byarapfuye, wabasubiza mu nzira y'ukuri, wabarwanirira muri byose. Bafite uburwayi ndasenze ngo bukire mu izina rya Yesu. Sherebi enego di shine God before the sansoma, bari barasenyutse kwingo zabo zongere zubakike. Abahoraga bapanga mariage zigapfa aka kanya turazisengeye, bari bacitse intege basubirana imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Uhera uyu munsi enebone God kugeza iteka ryose. Reka twakira amashimwe yabandika bavuga imirimo n'ibitangaza babonye. Abari barwaye bakire nonaha, bari bafite amarandevu kujya kubagwa ibisimba mu nda, reka ubakorere operasiyo cyangwa uzahagararane nabo mu gihe bazaba bari ku maseta. Kanseri urazikiza, sida urazikiza, dayimoni urazirukana mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye, nutanga umugisha abanyamakuru twari kumwe, nutanga umugisha ku bari bakurikiranye ijambo ry'Imana kandi ubahagurutse. Be a God dry, bakure ku bushomeri, bahereza akazi, bazashima Imana. Kubwira ijambo uriya wari urwaye igifu numukize, ra wari urwaye amaguru n'umugongo n'umutwe numukize mwami mu izina rya Yesu. Uriya wari ufite ikibazo cy'amaso nakire mu izina rya Yesu. Bonesire gedra, tuhanuriye ubuzima bwa guhinduka nonaha. Turavuze ngo inyatsi guhunge, turavuze ngo amahirwe ntazongere gupfa mu izina rya Yesu. Turasenze mu maraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti, kugira ngo Imana Data n'Umwana Umwuka Wera bigufashe. Kandi kiruta byose, ngusaba iherezo ryiza n'ubugingo buhoraho. Guma mu isezerano kandi utegereze inkoko yaba ikitabika, amaherezo buzacya. Nuhumure, Imana izakugirira neza. Urakoze mwami kutwumvishe kandi uje kubikora nk'Imana mu izina rya Yesu Kristo watubambiwe. Dusabye, tusenga, tunashima. Amen.